Uyu munsi tugiye kuganira ku bintu by'indwara, indwara y'uruhu. Hari indwara z'uruhu nyinshi, izo ndwara z'uruhu watubwira ngo ni izihe? Murakoze. Indwara z'uruhu hari iyitwa ibihushi, bya bindi biza bigakata umusatsi. Hari iyitwa ibifaranga, ifata ahantu ku ruhu hakazajya hokera hakakurya. Hakaza ibimeme, ibimeme bifata hagati mu mano. Hakaza imyate, hakaza imvuvu, hakaza amaribori ndetse n'ibiheri byo mu maso. Izo ndwara z'uruhu zose ziravurwa, kandi ukazivura wibereye iwawe mu rugo, atari ngombwa yuko ujya kwa muganga. Tugiye mu isomo ryacu rya chemistry cyangwa se ubutabire, nk'uko twabivuze tuzajya tugenda tubabwira uburyo twakoresha ubutabire mu buzima bwacu busanzwe. Hari icyo twita tableau periodique or periodic table. Muri tableau periodique harimo element yitwa safa cyangwa se soufre. Iyo element yitwa safa niyo ifite ubushobozi bwo kurwanya ibyo bintu bijyanye n'indwara z'uruhu. Soufre iboneka he? Iboneka uretse kuyibona kuri periodic table ishushanyije, ni hehe muri nature cyangwa se mu buzima mu byaro, ni hehe wabona element yitwa soufre? Murakoze cyane. Element yitwa soufre tuyisanga mu bimera, harimo tungurusumu, igitunguru, igikakarubamba ndetse na tangawizi. Noneho tukanayisanga no mu myunyu, urugero igikukuru. None nk'umuntu uri mu rugo iwacu inaha mu byaro, kugira ngo amenye ko harimo soufre yabyumva gute? Yabyihumuriza, yabireba, yabikoraho akumva soufre iri guhanda, bimeze bite? Kugira ngo umenye ko ikintu kirimo soufre, urareba kuri iyo urya tangawize ukumva sinzi ukuntu ubaye. Ako kantu wumva kari gukereta ni safa. Hari n'ukuntu umuntu arya igitunguru akumva kimukoza ahantu agashinyiriza. Iyo ni safa rero, niyo navugaga. Iyo ni safa iba iri gukora. Ngo uruhare soufre igira mu gukiza indwara z'uruhu bisaba nyine gukoresha bya bindi irimo. Kandi noneho bitewe n'ikintu wakoresheje, ni ukuvuga ngo soufre iri mu gitunguru ntabwo ingana na soufre iri muri tungurusumu. Bivuze ngo umuti wakoresheje tungurusumu ntabwo ufite ubukana bungana n'umuti wakoresheje igitunguru. Gute wakora umuti ugamije kugira ngo uwo muti ukize indwara y'uruhu? Murakoze cyane. Kugira ngo ukore umuti mwiza uvura indwara z'uruhu, ugomba kuba ufite amavuta ya elayo, kandi twibukiranye ko amavuta ya elayo ari mu bwoko bubiri. Hari ayagenewe kurya, hari n'ayagenewe kwisiga. Ubwo icyo gihe ukoresha amavuta ya elayo yagenewe kwisiga. Ikindi kintu urakenera ni tungurusumu. Ikindi kintu wakenera ni ubuki. Ubwo tugiye kureba uburyo ushobora kubukoramo. Ikintu cya mbere, uzafata ibiyiko 5 by'amavuta ya elayo. Bya biyiko 5 by'amavuta ya elayo uzabanza kuyashusha. Numara kuyashusha, uzafata utunuza 5 twa tungurusumu. Ni ukuvuga ngo urabona akajumba ka tungurusumu kose, uzafatamo 5. Ntabwo ari agaheke kamwe. Utwo 5 udutonore neza, nurangiza kudutonora neza udusekure. Numara kudusekura, udushyire muri ya mavuta wamaze gushusha. Ariko nyine ubwo uzadushyiramo amavuta agishusha. Ariko ni ukuvuga ngo ushusha amavuta
warangiza ukayaterura agakonjaho gatoya, warangiza ukabona ushyiramo ya tungurusumu wamaze gusekura. Ubwo rero iyo umaze kuyishyiramo uravanga. Muri uko kuvanga, ubwo ni ukuvuga twibukiranye ya mavuta arashyushye, ushyizemo tungurusumu wasekuye, ubwo ni ukuvuga ngo kwa kundi urimo kuvanga ya sufure irimo yivanga n'iki n'amavuta. Ubwo ibyo ubikora mu minota 15. Ya minota 15 yarangira ugakamura kugira ngo bya bikatsi bya tungurusumu bivemo. Bivuze ni ugukamura cyangwa se ukayungurura. Wamara kuyungurura ugashyiramo ibindi biyiko 5 by'ubuki. Bya biyiko 5 by'ubuki wamara kubishyiramo ukagenda ukongera ugashyushya kugira ngo byivange neza. Ya mvange rero umaze gukora uragenda ukayibika byibuze ibyumweru 2. Okay, mu kuyungurura wayunguruza iki? Urayungurura uko ushaka? Mbona kuvuga ngo twibukiranye ko turi gukora umuti uvura indwara y'uruhu. No kuvuga ngo akantu wayunguruza icyambere kagomba kuba gafite isuku. Ushobora gukoresha akantu kameze nka pamba cyangwa se agatambaro, nyine urabona ko kari buyungurure neza, ariko ako gatambaro kagomba kuba gasa neza. Ubwo muri none mu gihe cyo kuyishyira ku ruhu bigenda bite? Urafata uwo muti wose ukisiga umubiri wose, bigenda bite mu buryo bwo kuwapurayinga? Ni ukuvuga ngo nubwo urwaye uruhu ntabwo urwaye umubiri wose, usiga aharwaye. Usiga aharwaye kandi wisiga nk'uri kwisiga amavuta bisanzwe. Gusa turabizi ko nyine tungurusumu itagira impumuro nziza, biba byiza iyo uyisize ugiye kuryama. Noneho nko mu birenge, mu ibimeme urabizi ko bifata hagati y'amano. Yego. Ni ukuvuga ngo ugomba guhomamo kugira ngo bibe byinshi bikire vuba, cyangwa hari igihe cyabugenewe ugomba gukora? Ni ukuvuga ngo woga ibirenge neza, warangiza ukihanagura, warangiza ugasigamo nk'uri gusiga amavuta bisanzwe. Nko ku bana urabizi ko umwana ashobora kuba arwaye nk'agafaranga ku kaboko, ukamusigaho uwo muti. None umwana aramutse ashize mu kanwa ku kaboko, nta kintu byamugiraho ingaruka? Oya, nta kintu byamugiraho ingaruka, kuko ari amavuta yararibwa, ari tungurusumu iraribwa, ari n'ubuki buraribwa. Gusa icyaba gisigaye ari ikibazo ni tungurusumu, kuko umwana mutoya ntabwo yemerewe kurya tungurusumu. Ubwo icyo gihe rero ugomba kumukontorora. Ibyo bintu ugomba kubikora mu gihe kingana iki? Urebye ni ukuvuga ngo ntabwo icyo kintu gitinda gukira, byibuze icyumweru kimwe cyaba gihagije. Icyumweru ariko nacyo ni cyinshi. Ubwo ni ukuvuga ngo ni kuri wa muntu warembye cyane cyane, wenda urugero nk'imyate yo ntabwo yahita ikira, ariko nk'igifaranga usiga uyu munsi, ejo bundi ugasanga cyakize. Gusa urasiga mpaka na ya nkovu ivuyeho. Turi kuvuga ku buzima busanzwe bwo mu turere mu byaro iwacu. Ese buriya uwo muti uvuze ushobora no gukira amavunja? Amavunja yo turabizi ko ari utuntu twinjira mu ruhu tugaturamo. Gusa wenda icyo wagufasha ni ugukiza cya gikomere hahandi bahanduye, kandi ndakeka amavunja atakibaho. Oya, amavunja abaho kuko mu byaro n'ubundi hari abahinzi, kandi ntabwo abantu bose baba mu masima no mu makaro. Yego. Hari uburyo ushobora kugenda mu byaro ugasangamo abantu na n'ubundi barwaye. Ni ukuvuga ngo abantu n'ubundi bashobora kuhandura, noneho bakongeramo ayo mavuta bagasiga kugira ngo hahandi bahanduye hakire vuba. Tuze noneho nko ku biheri biza bitunguranye, urugero umuntu ukabona uduheri turaje, cyane cyane nk'abana b'abadoresa, abo ngabo nabo bakoresha uwo muti? Kubadoresaho hariya ni imisemburo iba iri kubitera.
biriya ntabwo turabifata nk'aho ari indwara y'uruhu, ahubwo ni imisemburo ibiri indani muri we. Ubwo rero uramuti ntabwo sinavuga ngo urajya gukontorora imikorere y'imisemburo. Ni ukuvuga ngo indwara y'uruhu turi kuvuga ni ya yindi yizanye ariko idatewe n'ibikurimo indani. Indwara yo ku ruhu zitari ingaruka z'ibindi bintu bikurimo wowe mu ndani. Kuko urugero hari nk'umuntu uba urwaye amibe, yarya ikintu kiryohereye agahita afuruswa inyuma ku ruhu. Izo ni ingaruka za amibe, ntabwo turazibara ko ari uruhu rwizanye. Tugere ku kindi gice cy'abantu barwara imvuvu mu mutwe, cyane cyane abantu bakunda gutereka umusatsi barwara imvuvu mu mutwe. Abo bantu b'imvuvu nabo bakoresha uwo muti cyane rwose. uratubwira uburyo wawe wapurayinga mu musatsi, kubera ko umusatsi nyine Ikintu cya mbere ni ukubanza koga mu mutwe, wamara koga mu mutwe ugafata ya mavuta, nubwo turi kuvuga ngo ni umuti uba wamaze kuba amavuta, ukagenda usiga ku ruhu. Ni ukuvuga ngo ugafata umusatsi ukawutandukanya ukagenda usiga ku ruhu, wamara gusiga ku ruhu ukabona usiga umusatsi wose. tugarutse ku bintu bijyanye n'uburyo iyo ndwara yakize, iyo ndwara ikira burundu cyangwa se urasiga warekeraho n'ubundi ikazongera kugaruka, bimeze bite muri Nibyo nababwiye, biterwa n'ikintu wakoresheje. Uwakoresheje igitunguru n'uwakoresheje tungurusumu, izo ni imiti itandukanye. Igitunguru kubera ko kigira sufure nkeya bishobora gukira ariko bikazagaruka, ariko umuntu wakoresheje tungurusumu iri kumwe n'ubuki, ikaba iri kumwe n'inuza n'amavuta ya elayo, izo ndwara zirakira burundu. Ikiganiro cyacu n'aha kirangiriye, gusa icyo twababwira ni uko ibintu bijyanye n'ubuzima busanzwe, gukoresha ibyo twize mu ishuri mu buzima busanzwe, muzakomeza kubikurikirana kuri channel yacu. Twe icyo tubereyeho ni ugufata bya bindi abana biga ku ishuri, tukabafasha no kumenya uburyo bazabikoresha bageze iwabo. Murakoze cyane.